Aha ni mu mudugudu wa Kigarama mu kagari ka Kiruri mu murenge wa Mukingo mu karere ka Nyanza. Umvikanye inkuru ya gahoma munwa aho umugabo witwa Harerimana Paul uri mu kigero cy'imyaka 45 ndetse na nyirabukuri mu kigero cy'imyaka 72 bafunzwe bakurikiranye icyaha cyo gusambana hagati yabo. Ubwo umunyamakuru BTN TV yahingukaga muri aka gace abaturage mu isoni nyinshi ndetse n'agahinda. Batubwiye ko ngo ubwo benshi bari bavuye mu mirimo yabo batangiye kumva inkuru ko ngo Yuhareri Imana Paul ngo yaba yafashwe n'umugore wasambana na nyirabukwe. Aba baturage bakomeza bavuga ko ngo nyuma y'akanya gato ari bwo inkuru yaje kuba kimomo ubwo babonaga umuyobozi w'akagari kabo atwaye Yuhareri Imana Paul ndetse na nyirabukwe. Nubwo bwose bavuga yuko ngo uyu mukecuru ku myaka ye atakabaye akibikeneye. Noneho uwo mukecuru yaraje asanga umukobwa we ngo hano ko nabyumvise ariko ehe kwa musiga mu amusize mu rugo amusigana n'umugabo nk'uko yahamusigaga. Ubwo rero nyuma yaho naje kubona basoreye abantu ngo Paul yarongoye nyirabukwe. Ngo rero niba yaramurongoye ko kakaba yaramurongoye. Hamanuka umwana w'umuhungu ku irembo ati mukeka nti ati wicaye aho none se nicare ati reka reka ati wakagombye kujya gutaha ubukwe bwa mwene wanyu ntese nde ati Paul murindangwe yashyingiwe nande tari namuramuwe ati reka da ati byose umbwira nibyo nkubwiye nireka reka nibyo ni amakuru ni amagambo arangije ati hehe ati mbiswa mbe nigende ati ye nzarinda nsaze ntarongose na n'ubwa mbere nakumva umuntu umukwe wawe nyirabukwe urebye ibyo bakoze ntabwo bikwiye nyirabukwe. Uko mbyumva rero nkumva ari amahano kuva namenye ubwenge ibyo bintu ntaho nigeze mbyumva numva ngo umuntu yarongoye nyirabukwe ibyo bintu ntabwo nigeze mbyumva. Umukecuru afite nk'imyaka 70 afite imyaka 43 afite imyaka 43 ibyo numvaga ni ugukazanura nabwo hakazanuraga umugabo wakazanura ku mukazana wawe ukamuha inka ariko ibyo kurongora ko bukwe ntabwo ibyo bintu nigeze mbyumva kuryama ku buriri bw'umukwe we ngo asuce inyuma umwana we baba afunge kubera ko iyo umuntu yakoze icyaha agomba kugihanirwa. Ikintu gitera abantu gukora ibyaha ni kihe? Hari igihe wenda aba yasogongiye ku kayoga hari n'igihe iba ari kamere yifite. Ubwo umunyamakuru wa BTN TV yageraga muri aka gace ntiyabashije kubona uyu Dusabimana Jeannine wafashe nyina ndetse n'umugabo we basambana ariko nyuma ku murongo wa telefone tuvuganye aza kudusobanura ko ngo yari yagiye mu nzego z'ubuyobozi. Dusabimana Jeannine avuga ko ngo nyuma y'aho umugabo we ndetse na nyina bafungiwe ngo yabaye iciro ry'imigani ndetse ngo ahangayitse cyane ngo kubwo umutekano ribu ntabwo nzi wari wabajyanye uwo ari we gusa bambwiye ngo ningende ntegereze hariya hepfo nibaza ndababona ko nabasanze ku buriri ubwo ibyo ku buriri ni ibifuza kwanga abantu ko nabaye ishuri ry'imijyane nifuza ko babafungura bakaza agiye nkigendera ngo nafungishije mama n'umugabo ubwo si yo uhise ku muntu ngo nguwo wagaruka ngo nguwo ngo bamusangire bamukubise nuko bimeze nyine. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV ku murongo wa telefone avugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mukingo nawe yaje kutubwira byinshi ku by'iyi nkuru. Urumva byari ikintu kimeze nk'aho ari nyirarya ryaguye kuva bavuga ngo umuntu yasambanye na nyirabukwe acije mu mukobwa we umugore wese umwuka mubi we wari wabaye mu uwo mugore yari yasakuje cyane ugwete muka muri wari uri mu mudugudu ibyo yabaye utwaye uwo mugabo n'uwo mukecuru niba barasambanye umugore nta kosa abifitemo kubera yabarega ku ikosa bamukoreye ntabwo byaba ari igitsina. Hirya no hino mu itangazamakuru hakunze kumvikana inkuru z'abantu bakurikiranyweho ubusambanyi ariko si ibintu bisanzwe kumva umuko ukurikiranyweho gusambana na nyirabukwe ndetse umugore we nyirabukwe yibyariye. Akare witangiye amakuru avuga ko ngo yabasanze mu buriri bwe ndetse basambana. Iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samson ahandi ndi mu mudugudu wa Rugarama ni mu kagari ka Kiruri ndi mu murenge wa Mukingo mu karere ka Nyanza mu ntara y'Amajyepfo.
ese kwirukanwa kwa banyamuryango ko kwa buri munsi usanzwe abanyamuryango 311 manda ya wirangi usizemo abanyamuryango 80 kwibaza abandi banyamuryango bose nuko ari abanyamakosa kurya twakoze cooperative adahari yarahunze ntabwo azintego y'i cooperative nawe y'i cooperative kwa rukura abantu mu muhanda ako mu byukuri we yayigize soka bo mukene injira mukire ugiyewe nashakishije ukuntu narenganurwa narabibuze nanditse impapuro nyinshi nandikira abayobozi bariho ngo bandenganure nk'umunyamuryango barabyanga ibyo babuze byo basirikare ibyo ntabwo twari tuzi niyo nama yabereye muri ofisi ari nyobozi yayitumije aho ngabo iyo baje bakamena umuceri nawe niwo twungukira aba ni bamwe mu banyamuryango b'iyi koperative iterambere mu ikoranabuhanga rikorera mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge wo mu mujyi wa Kigali akaba ari abahoze bakora ubucuruzi bw'amatelefone mu buryo bw'akajagari nyuma bakaza kuganirizwa bagakorera hamwe na koperative ariko kuri ubu ngubu umwuka ukaba ngo waratangiye gututumba guhera 2021 bitewe n'icungwa nabi ry'umutungo wa koperative kubunyereza ndetse no gutoteza abanyamuryango kibazo kiri muri koperative ntabwo ari kibazo cyakakanye natowe n'abanyamuryango ntorerwa ku mugenzuzi wa koperative 2019 ukwa 10 kitariki 15 maze gutorwa nagiye mpura n'imbogamizi nyinshi kuko nashaka kugaragaza ukuri ariko abo twakoranaga muri komite nyobozi babyemeje rimwe na rimwe nkandikirwa amaretre anyihanangiriza kandi mu by'ukuri ntacyo ashingiraho ariko nabagenzuye kugeza ubwo naje kugera igihe bisa nawe maze no kundambira ariko bigeze 2021 isa n'uwegujwe neguzwa ndatangaje na maraporo y'ibyo twaragenzuye amakosa ya mbere hari ugufata inshingano zo gukodesha inzu ugatanga amafaranga umurenge arenga miliyoni 10 nta munyamuryango n'umwe wabyemeye ugafata miliyoni zirenga ebyiri ukagura amatente amatente na nuba aryamye hariya nta kintu akora yose n'amafaranga ya koperative nta munyamuryango wigeze abigira action bavuye ngo nk'umunyamuryango nemeje ko amafaranga yanjye asohoka abanyamuryango bamwe namwe bansaba ko na nk'abagenzi twagenzura iyo nzu tukareba ibihumbi ifite uko irimo ibihumbi bya koperative tugenzuye twasanze amaze igomba miliyoni zirenga 9 duhamagara komite nyobozi tuyibwira icyo kibazo gihari mu by'ukuri icyo nirenga yavuze ngo nde kuyiriya nzu naba ntsinzwe ibyo kandi arebagarukaho bavuga ko batazi uburyo Nirenganya Jean Baptiste yahawe iyi koperative nk'indongoranyo ngo ayiyobore mu gihe yakatiwe n'inkiko ubwo yakekwagaho ubujura ngo nyuma yaho hamwe n'irindi tsinda ry'abajura bamenye iduka bagarisahura abandi bakabakatira bagafungwa naho Jean Baptiste ngagahungira mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda ikibazo gihari cyambere kibarwa n'umuyobozi utakabayobora koperative mu by'ukuri 2016 yamenye iduka no commercial yibamo telefone aratoroka ajya Uganda akatirwa n'inkiko zimuhamye icyaha acunga igihe cyo cyacyajyano yakatiwe kirangiye aragaruka amaze kugaruka nibwo yahitaga agirwa umuyobozi yahitaga asaba kujya muri koperative ajyamo deje koperative yinjemo kuyikoramo tuyimaze mwameza n'inzu uyu ni Safari Olivier uvuga ko yari umugenzuzi muri iyi koperative ngo ariko yagaragaza ibitagenda agatangira gutotezwa ubwo ikindi agaragaza ngo nuko mu nama yahuje komite havugiwemo amagambo yuko ngo uwagaragaye mu gisirikare atagomba kubarizwa muri iyi koperative ibyo bafata nk'amacakubiri akomeje kugaragara hagati muri bo afatanyije n'uwo bitangiye Ndahimana Theogene alias P5 afatanyije n'uwo bita Muhozi Kariste bari baragenda bazenguruka mu banyamuryango bava ngo koperative ntidushaka kwijyamo abantu babaye abasirikare niba bajyamo abantu babaye abasirikare bahindura koperative y'abasirikare ihabwe reserve force ibyo bintu ni ibintu P5 yirwa avuga bya binanditse no mu gitabo cy'inama twakoze twakoranye nabo na komite nyobozi badutumije nduvuga ngo ibyo bikaba bigaragara nk'amacakubiri kuri uru ruhurirane rw'ibibazo n'uyu mwuka utari mwiza ukomeje gututumba muri iyi koperative twagerageje kuvugana na perezida wayo Ntirenganya Jean Baptiste ku murongo wa telefone ahakana ko batigeze birukana abanyamuryango mu buryo bunyuranyije n'amategeko mbabare papi yego twebwe turi koperative
ibirimo abantu benshi natwe ubwacu tuba twifitiye ibihano duhanira umuntu yabonye bitamunyuze kuba muri koperative hari ahandi hanajya akajya gukorera yo rero icyo gihe bigaragariza izo nzego mu gihe ubona byanza aho umutateye amahane n'urugero ukamuhana ntabyemete gihamagara izindi nzego zikabafasha kujya kuba yarakatiwe n'inkiko agatorokera mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda nyuma akaza kugaruka aribwo yahawe iyi koperative nk'indongoranyo ibi nabyo bitera utwatsi kabere kose byange byo niho bivuga anishingira bifite ku murongo wa telefone tuvugana na Patricia umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyarugenge yadutangarije ko ari muri konji ariko kino kibazo agiye kugikurikirana yende no muri konje rwose amakuru niho wa mbere nyumvanye nabikurikirana mvuye muri konje ariko n'ubu ngubu nandaza kubaza ibi byatumye tuvugana n'ubuyobozi bukuru bwa RCA umuyobozi mukuru wa RCA atubwira ko yitabiriye inama ariko agiye gucukumbura iby'iki kibazo dore ko n'umwe mu bayobozi ba RCA ku rwego rw'umujyi wa Kigali atungwa agatoki mu gushaka kurinda muri iyi koperative ibyo basaba ko byakagombye gukurikiranwa bwangu dore ko politike ya leta ari ugushishikariza abantu gukorera hamwe mu rwego rwo kwiteza imbere hakibazwa igihe abantu bashobora kuzitereza imbere mu gihe abandi babagamije kumunga umutungo w'abanyamuryango kikaba ikibazo cy'ihurizo rikomeye cyane amakuru mashya tuzamenya kuri iki kibazo tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.